Tukaba tugeze kuri story yitwa Bruce Melody ndetse na The Ben. Atono ko nguvuze nde? Nguvuze nde muri kamera ba uvuze nde? Uvuze nde? Sina sibye. Wose ko cameraman. Wasije ko rwa mukecuru. Ah muhinda nguvuze nde? Uvuze nde? Melody na The Ben. Si use ko basoye indirimbo bose. Uvuze? Bruce Melody tahi wacu. Muri what is? Nize make. Cameraman. Aya mashusho na muhi. Nguvuze nde? Mugisha Benjamin. Nuzuye kuvuga Bruce Melody ni cyaha. Juvuga The Ben uvuga na Medi wabyumvishije? Yego. Ndavuze ngo nuzongere Bruce Melody. Ntabwo ndo. Vuga The Ben uvuga Medi. Twikomereze mvuze The Ben. Urafata umusundwe urumva? Mhm. Ugerane n'intare iri mu ishyamba imwe ya tonoma. Bitikanyaganyaga ibiki? Tazongera muhita zongera abadukurikiye mwanuka mutanuka nimugafate urumva umusuno mugeranye n'intare mu ishyamba umwami w'ishyamba muye nuye kundakaza ariko uzimuye uziko ngiye na Gabriel Melody urumva Spadif urumva hano mu biryo rwa rwuri bisumizi ikonje Bruce Melody yambara ibyenda by'imikara bisa nka kino gikapu byandi meze nka bya kari kwari click yego Musa meza trésor hano mu biryo. Mhm. Bara bose ndabazi man. The Ben much respect. Nubwo wabuze views ko nabirenze. Ufite umudem utenye igisabo. Pamela. Ufite umukobwa mwiza. Ufite The Ben ni celebrity mano de ako karakana uko. Karakana nani ngo kazi icyongereza kameza nkanje. I'm going to go to the house. Sireka nyirinde basuziretse mbifurize gukomeza kubwa neza bamuri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo turakunda kandi dukunda n'ibitegezo mutugezeho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu umunsi ku munsi reka rangire mu Rwanda mbasuza nomereza hanze y'u Rwanda mu bihugu hano imbibi n'u Rwanda bwo kugira ngo nsuze nabo muri diaspora babwira ngo namwe turabakunda kandi muhahe muronke mu byo mukora byose nyine nitwa Muhire Jason njye mukomeje kunyamo hano mu gano bitandukanye tubageza hano kuri Maisha Entertainment babwira ngo mukomeze mukore subscribe kugira ngo tujye tubana mu biganiro bitandukanye tubagezaho aka kanya turi kumwe na Isiaka manager umuhungu w'inyamirambo Isiaka bimeze bite nangiye mbasuza amahoro y'Imana bane namwe ndacyatambuka mu fotora ndacyatangi isa na mitima Of course, I'm going to check it to check it to check it to check it to with the China Navana Uchina Navanera, Suravatano Kanye, Movichevietano Kanye, Simanganya, Inhutana Senye, Nanga, Isana Mitima Kuvakurichira, she gave me use anytime. Gramagate, we Isana Jaruzi
ijana ryaruzi mwarakoze cyane mwese subscribe, like, share na comment. Maisha Entertainment. Natwe turaryuzuye. Tuje none muhi. Muhi. Turaryuzuye. Baruza makuru. Yego. Nashize umuntu munsi yiboye. Wamuhejeje. None wange aguha umuntu icyo bita ngo nyoko. Rekana. Nagarewe mvuze. Rekana. Hariho na nyina. Ngiye guha umuntu icyo bita nyoko. Nyoko meaning is what? Uvuge ngo nko nyoko. Nyoko meaning is what? Nyoko. Mu cyubahiro uvuga ngo mama wawe. Urumva? Mu cyo ati mama wawe. Ariko mu bintu wafashe biri izi byagasuzuguro. Mama wawe umwita ngo reba. Nyoko kuko abaciriritse. Nabonye muri. No bimbaza none aha ariko mezeho muri page ya gatatu. Nabonye umukecuru akomana ujya muri wese akibagirwa amazi na serviette na angelite n'ikimiri biri birangana mbabarira muri iki kiganiro no kura ntihaza mikosa muhire kamera ntuzabikate ntihaza mikosa ni muhire mbabarira ntabwo nongera ubu nagarutse iki kiganiro nabonyemo umukecuru wibagirwa Pepe Jeannique cyango Rangiette ugira gute bibagirwa Pepe Jeannique na Rangiette kandi bifite aho bigira ute ushaka gusanga atagiye yibuka kamera mauritane atagiye yibuka no kwikorera isuku hano kuko Rangiette ikora hano bro n'izabasirimu serviette tugahurira nazo urumva muri restorano muri ahandi mu bwiye rero uyu mukecuru rero turaza kumuvugaho ubundi tuza kuvugaho muhi Bruce Melody na The Ben izo ni ingingo Big Energy nabyo turaza kubigarukaho mu ntari aba Big Energy muhire noneho naje nasize muhi ntabwo nite ku mwana wo muhi gupfa ni rimwe kubaho ni rimwe bavuga ngo uko abazabaho cyo bita umuzuko hazabaho umuzuko hazabaho umuzuko icyo bita umuzuko umuzuko muhire kino kiganiro wajya kuba cyo bita surprise cameraman babarira ugendane nanjye cameraman urabizi ko buri munsi umva muhire dufite surprise kabazaga katem dufite umuzuko buretse gatoya kose nawe ushaka kurira amabati buretse gatoya yego muhire twa kiganiro hanga muhire nge se aka manager ako si aka nawe urambanga reba nkabugeze nanze gasuzuguro uzi umuntu tukana kugitsina nawe yicariye mana uramucaje utazi kwitabaza abakuri cyo kigaye nuza 25 Maisha Entertainment ibiga birambiwe noneho mbabaruti yawe yakwiyahura mbabarira oya nagi muhire mbabarira we unamucecuru unamucecuru mu gutukana ku myanya y'ibanga muhire n'unabaka garuka utagenda fita gahi na muhire hino ni muri etage ari kugaruka muhire garuka twabwiye uwabita ngo Bosco Impact mushyira yagarutse ari cyo avuga yarize yego ku bwa sabe twaberetse wagwana aho yaguye tubereka kagambanye tubereka mu byari byateguye mwese mwaje mwerekana yuko ibyo navuze ari ukuri kucura mukecuru mwe nuko nkubana n'abantu bankurikira oya garuka rwose turacyagukunda nimushamo zanyange muranunze se muranga barutaraka muhira bari inshuti yanjye ko abandi nago banunze nago bangaburira mbega ahantu wari ugeze reka ngarure cya cyandiko harabona sibye wa muti wanjye uri kangaro cya cyane warabo ngiye gusiba harabona sibye nibagaruka mu nyimbo barira dushake gome muhire dushake gome muhire dushake gome muhire mereza bika hano abaho gemo habaho gome rwose cameraman amashusho naza kugucika kino kiganiro kirimo surprise yego sinasibye fata ku mavuta urya ingurube sinamusibye yego sinasibye n'abana ba Brian sinabasibye yego byaga kagaruka bereka impamvu hari abanzi be sabagaruye ariko bo twasibye twarabasibye ino bike y'umutuku kamera mana amashusho nagusiga urahita ujya kwa mama wawe
bihangane no rakarakaze nakaza izo pike no original ariko ziramaze sigura amafaranga siyanze gucika ni plastique originali cameraman wajya kuri cameraman ndashaka gusubira mu cyacu rusaziye busa nke nk'igihaza cyaboze Uramukecuru urumva yego ziratetirira gari girife bari babane nkoko urumva nipondeze utagira twatuboro twagurya nipondeze devan uramukecuru sha seri seri nyago kurusi ndamusebye kameraman akamwe ino lokasyo bwana urambiye ngo habuze nuza shifo I'm going to go to the house. Nari mubutse. Muri wambabari? Mbabarira nange rwose nari mubutse. Ndabasibye. Ura mukeche ngo gahera. Nabanye no nabanye ngo binza ka muri content. Bara baganga bagakondo bagihanga. Eh mu nkoko. Reka baganga bagakondo niwo bazanye. Ese nyina nabanye. Ariko ara baganga bazima. Eh. Na muganga mutabazi rwamagana. Kamera wa. Twabase nituzana muri washyizemo wino nuzuye kungara kuri mukecu urumva na ba mwana urumva bavuze ku byagahonganyira wagiye mageragere ufite icyo bita umusatsi bitari wowe cyo umusatsi ari kumuharabika abanyamakuru muri abagome ahubwo uriya mwana mukobwa muri amoroshye do ndamusebye twikomereze ngo nusuze garafu mba baramujya amasogonda kamera amasogonda ne Suzumo Baba de Garaf, Mojua of Jam, Nukuki Manabar, Amasogond Atat, Babadis, Babadis, Mushikir, Babadis, Baba Kurman, Nakuz, Wangi Namanish, Shakumushimira Muham, Warakuz, Shakumushimira Muham. What is the name Suzam, Jenis? Unomoga, Jakubirik. Yaram got to Amana, Jen, the Katiago Kuftavana Vatan. Kandi koko nibyo wa gataratu kandi gari mu nzira ariko baramunshi but okay baramunshije oya mwi sinya kinyuma nabaguri banga tikomereze mwi wa kam mwi uno sabaye oya ariko turi bwo bakize umwana gatandatu yego umwana numugisha ndagusuje na mama wahuri muri hose grafe yazugatse umuse andase ngiye gitsina cyane n'ike birahura basanga ari abantu baba batabyara ngo n'utsuze wamba bari ukaza kwansuze araje wa undi wamuje nawe oya umwe wa tere inda yitwaga wa undi wamuje nawe eh araje wa undi wamuje nawe bamwe amwita byakunuka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh amwita byakunuka maniga sherif eh umuntu wazanye brand niwe muntu wawe n'umwami muskwati Aje Afrika efu ni nanje muntu waguhuje n'umuntu urangije umutererinda yego urangije uwuteyinda uranamumushyingira nuko nagarya imboga ariko nanone
ngo nyamwanga kumva yanze no kubona nyamwanga kumva ngo yanze no hanyuma nyamwanga mutikura oya nyamwanga gutikura bara mutikuriye ya sinatukuriye ahubwo yatukuriye nabandi ahubwo vuga ngo oh vuga vuga ngo grafere sino cyite yange uriya mwana mu cyangwa musa mu bitugu sha nowe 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 basa mu bitugu nowe none se abakonsanga byakonoka ubukoko turavuga oya wafite uruhara none se urabona kaburungu shu jewe ndikushaka kubaza ndishaka kubaza byakuno uriya mwana nago ari umwana nje n'umwuzu none se wowe n'uriya mujama mwitwa benda hamwe benda hamwe abenda hamwe nabaje byakuno abenda hamwe abafatikura hamwe kuko ubundi abenda hamwe umva abenda hamwe ni bande ni nkuko njewe najya gushaka umuntu ahandi ahantu undi nawe akaza gashaka murumuna wa wundi abona abenda hamwe ababona abatikura hamwe kuko basangiye umugore noneho uyu aterinda abonye bizabirabu abishyira ku mushingira kundi undi munika amushinyi akomana oke nakibazo none se garafre abazungura babita bate bo umuzungura ni nk'umuntu ushobora gufata ibintu wasize ari kugiye wapfuye urisubirishe igiye wapfuye none urafye mu bitekerezo eh ne byakunuka cyane twabyakunuka byakunuka sherif ariko mbaraga kantu ntimuze ugakatamo ntabwo twagakata rwose kuko abadukurikiye uyu wundi byakunuka uyu niwe muntu w'igikenya wabayeho yego yakunaga no gwana w'igikenya byakurikiye kigano nzakigushira ngo uko kiri kose nawe uzamfasha no kugishyaringa yego nzaba turi ku itariki zinge byakunuka harya wa mujama aterinda yitwa nde yari umukinnyi wanjye amena Isiaka arambwira ati mpo umukinnyi nge kumukoresha ikiganiro Isiaka agezeyo yari afite akantu Isiaka yateye inda yarabuze aho akajyana bitewe nuko uyu reka byakuru kavuge reka vuge nta muntu gina mu kiganiro byakunuka ntacyo hagati byakunuka reka vuge reka banza vuge yari afite umukobwa mwiza yateye inda ariko kuko uyu yarakimara gushingirwa umva sikora ko yarakimara yego kubera ko yarakimara gushingirwa asa reka banza ibintu noza uza kugara umva sikora ko yarakimara gushingirwa umukobwa ariko umubaza ati ngenda jyashye nderekeza shye uyu byamucanze none uyu mujama ahita profita wa muntu umworeje ngo mukoreshe ikiganiro aramubwira ati ariko warite tugategura pranka hagu umuntu mwajya mukora pranka y'urukundo ari waramwe ngo bagitika gyinduba wazamuye pranka tukadukora pranka erga nabyo no guterinda ntabwo ari ubugwari my brother indi terwa n'abagabo none ari umugabo se umugabo reka byakuruka komeze utamuca mu ijambo naho umujama ikintu yahise akora yahise afata abandi akajya bategurisha pranka ngo ni ikintu bita true love ngurukundo nyakuri yego akajama nakuri bakarashimye kuri babyimba yegisi yakuzo bwenge akajama kashimye kuri babyimba gashimye kuri babyimba hanyuma nyine haba harabyimbye kagira ngo niko kandi rutayizamo ramaze gukubita mu gitego cyari kiri mu kimwe kubusa birangira gute rero uyu mujama ni igikenya urumva kuba igikenya ariko ntabwo kuba igikenya ntabwo ari ikintu kibi ntabwo uri igikenya ni uri igikenya ni ikintu cyahata oya uri igikenya gihagaze ku nguko byagenze gute rero mbaza uti byagenze gute byagenze bite uyu mujama yahise ategura ikiganiro kigaragaza ko abo bantu nyuma yo gukina pranka bamaze gukora urukundo rweruye umuhungu ananidekarara ko yateye inda umuhungu aramubwira ati ese ko nta mafaranga afite yo gukora ubukwe biragenda gute uyu mujama ahita akoresha ikiganiro cyo gusaba amafaranga mu badiyasipora yego noneho umujama umwe wa muri amerika witwa emery ahita asapotinga bwa bukwe bwose nk'umuntu wanejejwe na ya pranka yari yarakozwe yego ubukwe burabaye umwana rero kavuke yego twikomereze waje gushinga rero kavuke avuga ibintu uko biri wowe se muri umuhungu wanjye si izana nacyo ndagikenyerera oya nabo gusoma amafaranga oya reka rero umujama ubwo ntabeshye arimo ari ikintu byakunze urumva ubwo naza kumunyura reka rero birangire wenda warakabahishe akoze inshuti ntabwo wazibwira kera kabaye
kera kabaye umwana avukira mu bitaro byiza binahenze kurumva ba diaspora bakomeje gutera inkunga bayitera ninda yego noneho urumva ndumva uyu nawe twamwitira kiza kuko iyo yaramukijije urumva yego wasanga yarayiteranya amavuta ibona undi yegekwaho ku munsi wo kuvuka ku mwana ho mucamaterura umwana amukubisa amaso ubundi akantu yabagatereye kavuta kava ngo ba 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 bivuze ngo papa eh araterura umwana shweda abona abanza yanga kuvuka abanza kugira ngo eh yateye umwana utavuga cyangwa utazavuga kumba ndabonye se eh utazavuga eh none ukumbe uturasoshwi ahago duka umwana ya amaraso y'umwana yaje gukuruha kaza amazi yego mbese bigaragara ko bahuje iki bahuje ibyuya ne bahuje amaraso yego hanyuma rero uyu mujama ndamushimira kubw'igikorwa yakoze cyo gutera inda cy'umutwari hanyuma nyine igikorwa cyiza cyo gutera inda kandi no kubona aho yegeka nabyo si bibi n'ese ugira ngo byose ni bibi sha point final rero punchline byaje kugenda gute kera kaba wa mujema ratashye atahane n'umugore bageze mugore amazi atari ko se sheri mbwizukuri uyu mwana ndi guterura karira abandi babaterura bagaseka bigenze bite none uyu mujema ranamuherekeje mpaka muruko none uyu mujema ateru uyu mwana umwana ngo ba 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 abihuje na comedy abadukurikiye kaganga nateru uyu mwana kaganga haba no kurira yego hanyuma cyane kuvuga ngo nubwo sinzira ndakumva umva sa mudugo ko baba tuvuga yego umugore umutima uramurya umaze kumurya ubwo uko bwari burangije bagerageje ugakinywa nizamba rumva ukarimba yandirimba kwa ko kaganga oya hanyuma se kwinka igira icebe biyibuza kubura mata zose ntizigira mata rega n'izitagira mata yego kandi nayo ifite icebe ntihari kamwa cyane se ntari nyo yabo nikamwa nikamwa amacye hanyuma rero kaganga kaganga wabandi umugora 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 amubwiza ukuri ese amubwiza umugora amubwiza ukuri aramubwiye ati wowe warakura kuje ntabwo warongoye harongoye siyaka ati wamwe rako atazi ngo rwahise rurangiriraho kaganga dora tuye hano hakurya n'ubu mu mushatse mwamubona kugira ngo abo buhamya abaho kwa manager arumva wanuzo wa Micho the best kwa kindi urumva urumva zina namakuri yakurikirana urumva ubwo rero kubwiye mpamvu mu mwane nagusuhuzaga nkuko warumbwiye warumuhamagaye rwose murakoze hakana ubupfura umugabo azanye bwo kuvugisha ukuri waza abimaranye n'igihe okay yego umwana menwana nyina dukomeze Sharif, Sharif, sibyo rata. Mugore subscribe like share zero comment kuri byakunuka Sharif. Yego. No musaza akoze amateka, no musaza cyamare. Naga no musaza umenye nka seburi koko, usaje yambare ngo fereko atagira intanga ziterinda, no musaza ufite amateka. Kwanza runa tana rahazi byakunuka no musaza mwiza. By the way, kamushimira kino kiganiro. Afite makuru menshi azi. Kuri wowe. Afite byinshi azi. Niwe muntu wangira inama hano twahuraga mu gihe kwa nyina numa muhira hasi yego ari jye nashatse kuyoba arambwira ati ufite abana batanu urumva afite byinshi byo gukora niwe muntu wambwiye ijambo ngo imbere ni heza byakunuka nagushimiye byakunuka mu magambo atangaje yego ni nk'amagambo 50 muvanemo 40 mu y'agaciro ayandi 10 mu yajugunye dukomeze ikiganiro ariko aravuze nagavuze ngo ba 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 aravuze kare magambo yumvikanye nyamwanga kumva ngo yishinye nitaribwe none se muhiye hari wa mwana bavuze mu kiganiro ejo muravuga ngo isiyaka ngo kubyasabye ngo byane wazamuje nawe
Numbe iki kiganiro avuga karame databuje. Umva se wowe ntabwo ushaka kwicara. Icyambere gikomeye. Nuko umwana yavutse. Yego. Kandi agakura. Sibyo? Yego. Ibindi bindi ntabwo bitureba. Sibyo? Umwana ziyanikira nawe wari yanikiye. Umwana ziyanikira nene nene. Kandi nyina w'umwana ni wuzise wo mwana. Ahubwo tuzaza kugukanda. Nanjye abadukurikiye mumenye ko ukanda manu uza kabisa. Uzo mwana icyanwa afite. Eh. Umwana utaje kumera. Muye. Ndakumva wamfura. Nyina w'umwana ni umenye se umwana ariko nanone ngo umwanzi ntakabyare. Umwanzi nakagira ate? Ntakabyare. Uzo umuntu kuvuga ngo uragapfuta byaye. Abaguhemukiye ubuzima bwawe bwose. Ariko tunenga abagabo cyangwa basugabo. Yakara wabyaye. Ubwo nibanuza. Reka mfate ifoto. Ubwo nibanuza. Wazazere wa mwana ubye mu kiganiro ngere karame data. Kamubaza kabazo. Ndakumva. Ari ukubyara ntushake. No gushaka ntubyare. Wahita mwiki? Nabyara sinshake. Niyo mpamvu z'ubwenge buriye. Ahaguye ngo mbyare sinshake. Niyo mpamvu. Nabyara sinshake. Ah, akomeye. Dusize shira muhira ko wamubyaraka. Amatunda yaranjye ari umupeti nabonye mu kiganiro mwakoranye. Havuga ngo isyaka ngo kwasabe ngo kwa yagongo kwani ndashaka kuzamumba. Yego. Kuri Maisha Entertainment. No kuri Kigali News 250. Yego. Cyo kuzamumba man. Gusa dukomeze. Tikomereze. Twa tugeze kuri story yitwa Bruce Melody ndetse na The Ben. Atono ko nguvuze nde? Nguvuze nde muri kamera ba uvuze nde? Uvuze nde? Sinasibye. Wose ko. Cameraman. Wasigiye ko rwa mukecuru. Ah muhinda nguvuze nde? Uvuze nde? Melody na The Ben. Si use ko basoye indirimbo bose. Uvuze? Bruce Melody tahi wacu. Muri what is? Nize make. Cameraman. Aya mashusho na muhinda. Nguvuze nde? Mugisha Benjamin. Nuzuye kuvuga Bruce Melody niciye hano. Bigenze bite? Je kuvuga Bruce Melody niciye hano. Je uvuga The Ben uvuga na Meddy wabyumvishije? Yego. Ungara kuri fata ku mavuta. Fata mikoro ni gende. Oya oya nago nago twa. Oya. Nago tsuri kiganiro. Oya nuzuye kuvuga Bruce Melody nge ni mu kiganiro. Nuzongera kuvuga nde? Bruce Melody. Ndavuze ngo nuzongere Bruce Melody nago ndo vuga The Ben uvuge Meddy twikomereze mvuze The Ben urafata umusundwe rumva ugerane n'intare iri mu ishyamba irimo iratonoma bitikanyaganyaga ibiki utazongera muhita zongera abadukurikiye mwana uko mutanuka nimugafate rumva umusundwe mugeranye n'intare mu ishyamba umwami w'ishyamba muri nuye kundakaza umuntu wita The Ben. Nuno wita Meddy. Mugaraga muri kiripe yasohotse yifoto. Hari abakoze ku gashyanga, sibyo? Hari abakoze ku biki. Kuki Bruce Melody yiganye The Ben gufata ifoto. Gufata iki ifoto. Kuki yafashe ifoto muhire? Kuki yafashe ifoto? Yo kugasanga kavugishije benshi ariko uriya mwana ni igitonore we ariko uriya mwana yafashe gutya sinari kumeze ngo wambaye ishanga nawe uzana parerezi papa ramazan paremange yego yego uzana abaze we umugore wanjye yambwiye ngo sheri ngo serekana bogisa kuri kamera sheri ni muhire utumye mbikora ntabwo namenye sheri niwe ubikoze yarabimbuje umugore wanjye sheri waraye oya natwikomere oya muhi utazanye gufata ariko uzi muhi uzi ko ngiye naga Bruce Melody urumva Spadif urumva hano mu biryo rwa rwuri bisumizi ikonje Bruce Melody yambara ibyenda by'imikara bisa nka kino gikapu byandi meze nka bya kari kwari krik yego Musa meza trésor hano mu biryo. Bara bose ndabazi man. The Ben much respect. Nubwo wabuze views ko nabirenze. Ufite umudem utenga igisabo. Pamela. Ufite umukobwa mwiza. Ufite umugore atazakubita. Ufite ishari.
bituza de bana mvite mvite ishare ako na mbeneza kututabimbye mwe wabaye neza by the way mwe kututabimbye mwe oya nanze kubikubwira mutaza kurakara n'ubije na sa mbeneza ako so ibaze nk'imyenda usigaje mu rugo no utari wambara usumvuze kwambara ize jo ngagara kuri kamera eh baraza kutwumva mvu ndaza kuvuga egerano yeri no mushyemo muhiro musyanze ko muhire mu kintu kigane ko kigari news anitamaza kumara muhiro wari mu fashano baza kunyumva bireka ko nanye nakoze icyo bita imbaraga cyese gute kandi tareka reka oya bagaxi ako so ambabari reka yo vaze mu nakoze icyo bita yo vaze kafari oya yo vaze niyo muri abone brise rwose sauna massage rumva ambabari yo vaze yo muri abone brise pe asa nyawe bwira ko nambara kangira mbabarira oya ibiro 1000 buretse oya mbabari muri mbabari oya reka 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 uzabase muri rase mu mubonye oya reka reka Nazamuri sana massage baba twakire neza uyu ni umujinya wora ushaje gusuzugura cyose the ben nabanyeje bone ntago ndongera n'ese muri eh mwi wacura muzika ekamusizo neza wowe ni iki mwi wowe ni iki wacura muzika wowe ni iki nabonye abahanzi benshi koko ubona n'icyondo eh bose bari bahari wabonye abafana se Ako tubibutse Nyagatare atabyihore tubibutse Nyagatare bigira kana madu muhira gisudo sibizarire wa mumwerekaga bo wandi musubiza muhira ni kibedu cya Brice Melody nuga mpata mwara ngo mugeranye nase ro de bene ni so Brice Melody ako karakana ukora nanugo kazi cyongereza kameza nkanje Uzambira ndirimbira imisiraba isibirajwe. Irandi yuje miliyoni eko by the way. Eh. Ariko ari umuntu avuza ko yaba yagwasoye kigazi. Zaguzwe. Yuje. Abafana bacu no kuri mu subscribe nyama mu subscribe. Hana gona kuno babashimishije koko. Nase. Baremera se. Ndashaka kuzatoni ita. Ari kigorgi nabonye cyambwiye. Ngo niko ngo bagufatira ngo mu rugo ngo kwa kana wa kigorgi buranzo. Sura nafatwa burya Cyangwa ira YouTube ni nziza kandi nambi gusa abadukurikiye turi urubyiruko rw'igihugu nuko umusaza tuvuga ngo twihangira imirimo no kuri tuma turengana durihangira imirimo tumeze neza turaryoshye bedewe turi mu gihugu cyiza turi mu iterambere internet ku buntu tufite amashuri abana bigira ku buntu n'abadafite aho barara barabubakiye uzajye Norvege uzajye za masaka turi mu gihugu cy'umutekano ariko muri yego nyine nuko nta bushobozi dufite tutanagera ku mwami wacu nyakubahwa perezida wa repubulika twanamurumva twanamurata amashimwe amen mbese nagushimishije Nifite umuyobozi mwiza ariko Rwanda yacu gihugu cyatubyaye amaboko yacu azadukorera Rwanda ariko nashaka kubwira urumva utuma twishima ariko baradushimisha ra utuma twishima ye zakarekaraga ngo dushimishe se subisubiza ko kuzana ama ads muri kuri YouTube ucare amaki amazi nuzi ko agiye yarayazanye se ntagarasa utuma twishima uganiro Abdara warayazanye Oya kandi biri arimo kureba kuri yago Tuba twishima yawe harya bivuga ngo harya arakari kantu yose kuri Twitter ngone ngo harya ngo nagaki muri wanyubukije Ntabwo nkibuka arakana bivuga kuri Twitter bahita bazamukira hejuru baramuvuga bwa na Budara rumva Oya nago cyo bitanga aba beginners aravuga ati Rayon Sports n'ibisumizi n'indatwa n'indangamirwa n'ibi utuma twishye ntabwo yagari ikibazo ahubwo reka mubwize ukuri ahubwo abafana bayago nibo bibazo sibyo ntagare bose nese mu ntabwo ngira mu yara hepfo ntabwo banyifotorezagaho yego nese ngende igiki hari ukuntu umuntu akunda umuntu by'ukuri ariko hari n'ingenzi n'abafana b'umuntu hinjiramo sekibi ahubwo yago urumva Nafata umuceri agosora irumva icyanduje umuceri asigaza umuceri muzima ndabeshya mwe aya nibyo ariko bwana Budara utuma twishima nago nokuri ko Imana yagari ikibazo ntaga aba biginaji ari ikibazo nidushake gufatanya gufata ibintu by'akahise se nituzana abareyo
hari giye ministri irumva ntavuze n'umuyobozi uko byadanje nta ndwa ki ministri n'umujyanama reka nceceke yego urumva muyi nari nyikorano ita mu biryo gotara inyota siunzi umuntu afata igisiga cy'ikiyoni yego agura urwembe icyo gihe aperi Rayon Sports yatsinze urumva bavuye gukina kuri Pere Stade mu Nyamirambo yari kiri Stade Regional i Nyamirambo yafashe igisiga cy'icyona aragikata umuyobozi ahageze ku muhanda uva ku musite wa Natracom yongera tanyo aragikata yari akiri minisitiri w'ingabo ubu ngubu n'undi muntu ntago muvuze shaka kuvuga ikintu ubutse ariko kuvuga menshi ntago badamumbabari n'inkosi abayobozi ntago ariko kufata umureye gufata igisiga cy'icyona aragikata akora abafana ba Pere bose urumva akabakata imitwe kandi abafana ba Pere bose gahunda ni kuje ponze ibintu rero byo kuzana izindi nzangano ni showbiz ahubwo twabuze ministri utuma twishima nkuko yitwa yego ariko ntabwo bari bajya kunkubitira kuri Great Hotel mu Kiyovu uzikise kandi urabyibuka wa muntu avuze muvuga namusabye mbabaze muhi cyagenze bite se kandi yarambwa ati nafata intebe nina gusumba imbaraga ndafata ibe nyigukubita hayo ngo twerekane ko garafu nagusa turazeranye mu biryogo erega ase ko umva no batagukunda we barankunda se nibashaka ne bazankunda bafananye mu nkunde cyangwa umunanyanga ariko murankunda kuko ndabashimira ibihumbi ijana subscribe marabyujuje naga ariko bwanjye naga ari bose man mwese umunyarwanda avuze ngo nawe neza rubana ubuse wowe ushimishe rubana shakora ikiganiro njye n'umwanzi wawe utabizi nabyo nibyo sibyo ariko muhire ni inshuti yanjye mu biryogo tare inyota nsuhuze umunyamabanga nshingwabikorwa umurenge wa Kicukiro mu Gatenga bamwita Mukandahiro Hidaye ndagushimira kandi warakoze shimire Ndahiro Valence papi urumva shimire Aristide nawe yabaye umwana ubu ngubu shime Meka Karangwa nagonza hanari shimire Sandrine Isheja ubu yagiye kuri RBA ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru yego bara ni abantu bose mane banyeretse umuhanda sibyo ariko muhe reka icyo kiganiro kivuga byinshi kuko twavuze byinshi sibyo tugamo iki kiganiro ariko tuye kuri wa mukecuru reka tumuhe nyine tare tumwumve reka tumaze twumve uriya mukecuru ariko turaza kumva ahantu bitwa DJ Brian sibyo uraza kunyemera muyi ndakumva oke twagiye bibaho n'ibitabaho imibonano mpuzabitsina nzayikora originari imibonano mpuzabitsina nzayikora ni Buriyane n'inzoga nzazi ngo biro official n'inzoga zazi ngo biro official apana ibyo nyinduka ni posisha kapeti mitsingi ngo ni ikintu kimwe ngongo apana ibyo yiposi kapeti mitsingi ngongo yeke erega gukora imibonano mpuzabitsina umva cyagikecu none ase bose pose ngo gatoya mumubaza akabazo yaganiraga na DJ Brian cyangwa asubizaga DJ Brian DJ Brian yavuze uburyo ahise ahinduka nyuma yo kuva kuri Nyarwaya Innocent kunywa inzoga ntacyo bivuze apana gupostinga udupeti none undi yazava ngo gukora imibonano mpuzabitsina ntacyo bivuze ibaza umucyacu ukuri busanga igihaza dukomeze impamvu nishimiye kuba umukecuru ni uko hari abavuka bagapfa ngo impamvu yishime kuba umukecuru ni uko hari abavuka bagapfa buretse uzumva igitutsi cyamurinda hafi banyuko nta yitenge bagira banyuko nta kotegisi bagira nta kasi bagira baranuka baraboze ngaboze muvuge mwange igiramo zibaho kazi bamugashakowe ngo zibayo kazi mana nyagasani ibyo bitutsi ni ukuri kw'Imana rega nyo nyakuzi mana nyagasani muhire we ibitutsi ntabwo ari byiza pe ngo zibayo kazi ba cyamwe nimba afite n'umugabo umujya mu bose ngo zibayo kazi ba ntabwo nabivuga muhire nararezwe muhire
ino mihanda yanduye ariko rwego rw'ubugenza cyaribu muri hehe muri hehe natubuje gutukana mu buza Jackie ubujya kireme ari cararige nibinyamakore yavuyeho byamugaburiraga yari yavuga ngo sinza kwana nabyo bisubiyeho yemeye gukora cyatanu n'igihumbi na 2500 umvu na mukecuru muhiri kansubizamo ariko byo bitutsi nibigarukemo ayewe se babyumvise iyo bitutsi nibigarukemo rwose yababawe muri dusoze yababawe muri ngoka ikintu cyo gihe n'iki ibaze numvise ntabwo tubyishimiye ibyo bintu ku mukecuru ngana kure no dore ko ari no mukecuru bamwise umukecuru asa yaraye live kuri Instagram umva ngo nyoko na kariso na context na pampex umva ngo yababawe abana b'inyuma commentaire na nyoko mufite ahubwo mufite muhi kansoze cyigani isi ya wakoze kuza ariko muyano ni mu rugo by the way haro ni mu rugo Maisha Entertainment mukore subscribe cyigani ni kuri Urban Breeze Urban Breeze ariko muhire aba nubikata bose kuri Urban Breeze turamamaza dukora byose kandi dufata neza duhakeye nta sauna nta massage yawe ne najyama ngo uvunye ngo ntiyishure dutunzwe n'umuntu Kameraman, warango naraje bakusubize nzaza na kamera yanjye none live nzabere ku buryo banze kumva customer de yego eh ariko nabana beza oya njye byivugiye nago bansubize inyuma okay muhire Jason the promoter yafashe abahanzi beshi muri wa mwana suka jonde yamamagaye muhi wa mwana wise ryazina uhesha ramwana nyina baba nange nisi zina rya basiramu na mwijidini eh shaba yaracyumva ikigana yaracyumvishe ariko icara wige no mundi sky too much respect baraje kwa yago aba big inach jena jefani bikorwa simfa n'umuntu jefani bikorwa yagakora Simfana yago mfana ibikorwa byago yego kiri kiganira muhire mugiye kumubona turaza kuganira ku bijye bitandukanye nago za kumuzana biri ibingibi turamubwira bijye bitandukanye twiganire ariko mwarakoze muri ibihumbi ijana byaroze nane kwizana kuzagera ibihumbi ijana yego isi reka ngushimire cyane wakoze ibiganiro ariko abeneza banakubonye bambonye shaje se kwatumye nzamo ariko wa mwana utumye namubona uri wa mwana ansuzwe wa mwana tuzamwishyaza none muri kumwe live yego okay wakoze kuza turagushimiye cyane cameraman ka mushimire yego cameraman wawe ni umwana mwe ntajya ngo nzoga ntanwe nzoga nk'izo ntanwe itabe nk'iryo na avuga make kandi akunda akazi bro courage ariko abadukurikiye cameraman wanjye yundi namwirukanye waramwirukanye senaraka yihangane hari Rwanda yaravuze ngo karusha isaba ariko akazi ni akazi yego ndabashime kandi mukore subscribe mwanuka mwankunda mwakore subscribe mutazi kuri ibyo birabareba ariko mumenye ko nitwijya tune ngo cyego twigirishije ako muri no minsi muri bayi baranogesha reka abafananye mujya mubona mure nta kiganiro mubona nanjye naga ni njyewe nsigaye nini ibikoresho ariko imana niyo nkuru imana igomba kuguheza ibindi wakoze kuza turagushimiye cyane murakoze namwe